kwihaye nk'urugero mfite umugore mfitanye umwana ariko amere nabi silvupure niyita yuko twabanye twatugiranye ikibazo tujya kuri daso daso yaradutandukanya by'agateganyo ariko nimugora ntiyihaye kuba yavudutinya ngo avuge yuko turatandukanye anzweza mama inshuro zirenga nk'ijana na mu gitondo ntiyatinya yuko ndi mu bukode mu bundi bukode nsangamo nabwo araza arongera aramu uruvuga ngo arongera go oya umugore wamusize mu nzu yawe mvuyemo nyina kwemye imyenda nyine ndahunga kuko tumenye nabi ko n'umutwe ndo yarayimenagwe yaraburangije nibi ha njya mu kanya nakumvisha uri kuvuga ngo n'ubundi bagiye kutwica n'abagore bavuga kuko dushatse twabyihorera ubwo wenda benda bakadukwa iyo nkwano ikavuye akayabaririra ku iyo nkwano bavuga ngo nako batayaduhaye kuko namaga ugikubita umugore ubwo n'ubundi umugabo kubera iki nta mugabo ugikubita umugore kubera iki abagore bo bakubita abagabo ubungubu umugabo agerageza kuba yagutwara neza umugore kuko umugore iyo uramutse umukubise ujya ku murenge ntushobora kugaruka ariko umugore yagukubise baravuga ngo ni abagabo ubungubu boroshye ngo ntabwo bagabo b'iki gihe bagikomera bakitahira ariko nta mugabo utaha tubwire uwo muntu ngo byagenze gute ngo baramukubise ntangufashe ayo matara hari umugabo ariko ntuhagara mu murenge wa Kibangwa niwo mu kagari ka Gashurira mu murenge wa Nyabinoni yagize ikibazo atongana n'umugore noneho umugore kubera ko yamurushaga n'intege agira gutyo umugore aritaha kumukubita umuhini abukubise umuhini umugabo ayikubise hasi barapfuye umugore arirukatse agenda avuga atewe ati babagabo b'iki gihe ntabwo bakomeye nk'abakera atabumva aroroshye umukojejeho umuhini arahita icyo gihe iraza iramufata baramujyana baramufunga baramukatira igihano kirangiye arataha nta mwaka washize rero ikintu wakongeraho cya kabiri rero dukurikije by'intuza by'imibano y'iki gihe hari ikindi kintu kiri mu rubyiruko rw'iki gihe urubyiruko rwa kera rutandukanye n'urw'iki gihe abantu basigaye bashaka kugira ngo babane mu bintu nta rukundo rukibaho rwa kamere y'abantu ubu basigaye bakundana muri bizinesi waba udafite ukuntu umugore akakureba akakwita akigenda ubungubu ejo bundi byabayeho mu murenge wa Rugendabari umusore yaragiye arasaba amaze gusaba aragenda aranakwa amaze kuko ejo bundi bongera haciye nk'umuntu wigenderaga mu muhanda nasanze inteko y'abaturage ku muhanda ku gasantere uwo mukobwa ubwo yamaze gusezerana n'uwo musore igihe cyo kugira ngo bazajye kwa padiri haza indi nshoro kiva i Kigali n'ivatira ziramupakira iramujyana ipakira umusore ipakira wa mukobwa kubera ko umusore yari umuturage umugore wese wamujyana mu mujyi bamujyanye mu mujyi kubera wa musore w'ikintu cyabayeho ya miryango yarihuje bahita basubiza ya nkwano ubwo imiryango nk'abaye ihererekana ryo guherekana ya nkwano ya nk'abarugero barayisubiza baricara nk'ababyeyi bati tugize ibyago turakomere twese reka twiyagire kugeza ku isahani amakuru yaratangwaga ni uko n'uwo mukobwa umuntu wamujyanye yahise amujyana ngo mu Bugande niho bagiye kwitura ariko ubwo abaturage nabo rero byarabacanze icyo gihe ariko ababyeyi bombi imiryango yombi baba ba mwana barumvikana ntiyamubereye igisambo yamuhaye ya nka ye amusubiza inka yiwe amusubiza ya nka ye n'inzoga bazanye z'ubusabo ni biriya byose bakora by'imisango y'ubukwe amusaba fagitire yaba yarakoresheje kuko n'ibitwi n'intuza n'ibyambarwa barabiguze ikintu cyakurikiyeho ni iki byose baricaye barumvikana amusubiza basubiza wa musore ibyo yakoresheje kugira ngo akomeze nawe akomeze yikomereze operasiyo zo kuza kuba azishakira undi mugeni kugeza mu isaha ikibazo dufite cy'urubyiruko rw'iki gihe ni uko nta bantu bagikundana mu mitima yabo bashaka kubana kuri bizinesi ahanini ntabwo umukobwa mubana mwamara kubana we kubera ko ari bizinesi mwamara kubana
akifuza gukora ubutane kugira ngo umugabane ya mitungo kuko aba yakubonyeho imitungo noneho yamara gukuraho imitungo agatajya mu bushoreke kuko kuki ari ibigabo by'ibisigare bishitane bitwara abagore b'abandi noneho yamara yagera kugira icoreke agakora iki habanje ibyo kujya baranga ibyo kuranga bivaho haza ku abantu bakundana bakabana kwako bakundanye ariko ubu ngubu abantu bavuga ati harimo kata harimo business harimo kureba inyungu ziri inyuma y'igikuta bona icyo kibazo cyakemuka gute yego cyero byatuma umuntu agaruka kuri baba bahungu aho babe maso kuko abakobwa bo bamaze gufata ibyemezo babifashe kuva kera umuhungu udafite ikintu ntabwo umukobwa mwemera inama nawe nagira abasore ni ugukuramo umuko mu mufuka bakikorera ku giti cyabo besha bakita ku kintu cyitwa urukundo akora icyo bashyira imbere ariko nawe hakazamo no gushishoza hari igihe wenda umuntu ashobora gukubitana n'umuntu bataziranye ugahita wumva wenda uramwishimiye kubera imiterere ariko ibyo ntabwo ari urukundo ibyo wabyita nk'irari ry'umubiri urakoze cyane.